rero turi kuri stade amahoro stade amahoro ngira ngo murayibona ko yavuguruwe imaze iminsi ivugururwa ikorwa mu buryo bugezweho murabizi ko yari igiye ifitemo ibintu bimwe bitujuje amategeko mu bijyanye na stade kugira ngo ibe stade mpuzamahanga murabyizi ko hari inkingi zimwe na zimwe zatumaga umuntu adashobora kureba umupira neza yisanzuye ngo abe yareba iyo inkingi zagendaga zibangamira abantu mu kureba umupira niyo mpamvu rero habayeho igitekerezo cyo kuvuga ngo bavugurure ino stade yongere ikorwe mu buryo noneho bwiza mu buryo butazabangamira abayireba ariko noneho mu buryo bugaragara neza ikagaragara neza inyuma ikagaragara mu buryo bwiza urabona ko harimo y'amabara twavuga ngo ni amabara akoze nk'aho kuboha agaseke ko bimeze murahabona rero na Beka Arena iberamo imikino itandukanye yagiye basiketi n'indi mikino myinshi itandukanye aha hose rero tuzagenda tubereka indani hagati uko hameze ibihakorerwa stade amahoro hazaba harimo na hoteli hazaba harimo n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye harimo amacumbi abantu bashobora kubamo harimo byinshi tuzabereka n'indani uko bimeze aho ibikorwa bigeze tunabaze ndetse tunamenye ngo izafungurwa ryari ku mugaragaro ariko biravugwa ko biri hafi rwose cyane cyane ko ari uyu mwaka bigomba gukorwa